NZEYURWANDA Djihad. First of all, wagize umukino mwiza cyane ndagushimiye cyane. Congratulations. Urakoze cyane. Okay. Ikintu nshaka kwibariza ni iki ngiki? Man. Save nyuma gukora save ebyiri ugatabara ikipe ya Kiyovu Sports ni iki wavuga? Ubu ngubu uri kwiyakira gute muri wowe? Mba mutima zawe nize kapsa right now. Kano kano tubonye inota rimwe twamerita gatatu. So, naga ari ibintu byo kwishimira ko tubasha kubona inota rimwe. Twaje twifuza gutsinda kugira dukomeze tuzamuke kuri table. Ariko biranze tuzakomereza ubutaha nta gikuba cyacitse. Nta gikuba cyacitse. Okay. Ikijyanye yenda ndagira ngo cyo kintu kigire kene ngiyo ngiza amahirwe yo kugira. Ibintu byavugaga ko ngo muri cyo vunga ngo ibintu ngo by'amafaranga mu mwanza gukina match ni mind game. So ndashimira abafana ba Kiyovu badahwema kutujya kudukurikira inyuma aho tugiye hose ni by'agaciro ndabashishikariza ko bakomeza kuza batujye inyuma tuzakora byiza biruta ibi Ni match ebyiri. Yego. Oya, kano kanya ntago turi kureba Rayon Sports. Dufite match na Mukura mu mibyizi. Ni havaho Mukura tuzareba indi kuri cyo Rayon Sports ibya tuzajya kugira ko nta manota tatarutandi. Nta na zero iruti yindi yose abari amanota. So ntago turi gutegura match iri imbere. Turi gutegura match tuzakurikiza ututatu titaye ku zindi ziri inyuma. Ase situation yo zirimo kurenga. Muri kubikavaringa gute muri kije n'ubujyo muri kwitanga ngiye ndabashimira rwose ku ruhande wenda n'umuntu urebera abakira Rwanda ndabashimira kugira abantu bitanga cyane kuri uko mushoboye muri kubikavaringa gute ku buryo muza mukanigaragaza gutya mukabashyira mwakanira nyine match ikomeye gutya So ikigaragaza ko nta byacitse iri muri Kiyovu ni imbaraga ubonye dukoresheje hano ibindi ntabwo nzaho biva urakoze cyane all right baba we mana nyagasatsi mana abayovu bakoze ibintu bizima Man. Abayovu bakoze ibintu bizima so numukino nabashe gukora live live game ariko mu byukuri Kiyovu Sports ikinnye umukino mwiza cyane kabisa so Nzeyimana NZEYURWANDA Djihad kabisa numuzamu wigaragaje cyane kuri uyu mukino wa ikipe ya Kiyovu Sports mu magambo rwose ibintu arabikyarinza avuga ati ibintu bya nasoza ariko icyo cyungure nabanje no kukibona kare nari nabanje rwose kugikurikirana kare ati ibyo bintu ngo by'amafaranga n'ibikingo babarimo reka ngibyo bintu bagiye kuza hano bamaze kubikemura ati bari babikemuye kare ikintu cy'amafaranga rwose bari bakigeze clear abatipe bazo ngabakinyi n'undi basanzwe bitoza kwabwira ati amafaranga turabahaye y'ukwezi kumwe mugende mutere match ni ibintu byoroshye cyane so equipe ya Kiyovu rero mu byukuri pe barayi pressure ariko mu byukuri igaragaje urwego Niyonzima Olivier Sef kapteni ya Ewan yakoze komba ubu bahatanye ariko mu mbabare dushimira umuntu bita uyu muvandimwe uyu mupeti mana nyagasa shuti innocent he's doing great the guy is so serious man uyu mutoza tose ni yababwiye ati uyu mwanda cyangwa mushiningishe mu mubone ibintu mugende mwifugishwe ngo ni mubingo ngo ibikini biki ibintu ndashaka kubishyira ku iherezo shuti christian arasibitego uyu muvandimwe ye baba we shuti innocent mien so noneho aroko umuntu bitafite na umborenga fite na mwamubonye man nge nemera gasero mugo ari ariko uyu mupeti yazamuye urwego pe uyu mupeti yazamuye urwego niba mwakurikiye ibintu yakoreye hariya imbere y'izamu umuntu bita muhoze Fred aramutanyura muzengurutse muzengu man I'm disappointed now I'm sorry
ndumiwe so ni draw ye, ni draw mu byukuri ibaye batanze umwanya ku yandi makrebe ariko mu byukuri rwose turebye umupira mwiza turebye umupira mwiza wuje ubuhanga wuje abana bafite baro ku kirenge Kiyovu na APR batwetse umukino mwiza batweretse umukino mwiza umuntu bita iracyadukunda Eric gatatu mupeta meze neza cyane abo bantu njye amazi ndababwiye umuntu bita Ishoti Christian umuntu bita iracyadukunda Eric umuntu bita Fitina Omborenga mana bano bapiti bankore ibintu biryoshye umunsi noze barafinde sinjya mugarukaho sinjya mumenyera so ni draw ibaye kuri uyu munsi nyine batanze umwanya kwa ndi makrebe nko byari biri expected nko abantu bakoza ibisaba kuri live niko bigenze ariko so nuko bigenze nyine mvuze nicyo mvuga hano ndi kumwe n'umutaramu bamwita bamwita Jean Croix kwakoranye kuri yongwe muramwibuka Jean Croix nawe reka tugire icyo niki kivuga kuri match mu byukuri nk'umuntu wari uhari nk'umunyamakuru kandi umusasenga match yari match nziza ni ekipe ya Kiyovu twari tuzi ko itari buze ngo yitware neza bitewe nuko hari haciye umwanya munini ekipe ya Kiyovu bari kuvuga ko idahembye rero yari ekipe kumvaga yuko iri buze gukina biri buze koroha ariko itweretse umukino mwiza tubonye umusore bita Kirongozi Richard numuhanga cyane atsinze igitego yanga no guserebura ariko nanone twabonye umukinyi ukina nka individu bita yes bita Mugisha Gilbert numuhanga cyane ariko ekipe ya APR turi kwibaza tuti ese nicye kibazo ifite kuko ntago ari APR kwavuga yuko ifite abanyamahanga ifite indi karitiri hejuru ariko nanone wareba ugasanga nanone ushize muri rusange na ama ekipe yose hano mu Rwanda amaze gusa nkaho yiyubaka ntago ari Kiyovu ari inka ya Kiyovu tuzi ahubwo ni Kiyovu yaje ifite urwego icyo navuga muri rusange muri shampiyona nkurije kuri uyu mukino tugiye kubona shampiyona nziza amanota 26 APR unigize irakurikirwa n'ikipe ya Police 25 hagakurikiraho Rayon Sport 23 hagakurikiraho ekipe ya Musanze 23 nuko ngo ama ekipe byibuze yayandi tumenyereye mu bikombe kuko biri yayo tugiye kuvuga igikombe tutatuvuze Rayon Sport na APR Football Club ko nta yindi ekipe hano mu Rwanda yize nibyo nibyo nayo ngiye kukubwira nuko ngo ayo ma ekipe abiri imwe nitsinga umukino umwe indikayiti utsinda izahita ijya izahita isanga nuko ngo Rayon Sport itsinze umukino ikipe ya APR ikawutakaza byaba ari ibibazo ni ukuvuga ngo Police rero impamvu ntari kuyibaramo kuva shampiyona y'u Rwanda yaba ntabwo Police yari yatwara shampiyona nimwe yari yarabigerageje mu ihangane gato ni ekipe ya Atraco ubu ngubu itakibarizwaho ni ukuvuga ngo rero muri rusange icyo twavuga ni ekipe ya APR ifite byinshi igomba kongeramo kubera yuko kugira ngo ugende utsinde umukino umwe utsinde umukino umwe ariko ugere ku ikipe ya Kiyovu nubwo Kiyovu nyine yari yahawe motivation yo kuba yahembwe ariko nanone duhe congratulation oya sefwe na mugenzi we na Kavani ubwo ni if bavuze yuko batari bubahembe bari bubahembe nyuma ya match wenda ari amafaranga bakuye ku bibuga ariko sef yakinye umupira mwiza nanatekereza ko ari umwe mu ba midfielder dufite beza muri iki gihugu thank you asante sana all right